tubahaye ikaze kuri Hospitality TV, ikaze mu isi y'amafaranga, ikaze mu isi y'amahirwe. Uyu munsi ngiye kubabwira amahirwe ari mu gihugu cya Katari, mu mujyi wa Doha. Doha muri Katari hari amahirwe menshi cyane, hari amahirwe y'amafaranga. Muze mufata amadolari, muze mwinjire mu isi y'amadolari. Niba uri urubyiruko, niba ufite imbaraga, ukaba warize, ufite umwuga wibitseho, egera hino nkurangira amahirwe ari muri Katari. Cyane cyane ku bantu bize gukora kofi, bazi gukora amakofi, hariyo amahirwe menshi cyane muri Katari. Hagenda haboneka amahirwe menshi ku bantu bazi gukora kofi, bakayikora neza, ikaba barabigize umwuga. Niba rero uzi ko wagize umwuga ukaba warize iby'amakofi, ntucikwe n'aya mahirwe ari muri Katari. Amadolari urayakirigita mu minsi ya vuba cyane. Benshi baragiye, n'abandi barimo barashaka amaviza, barimo baragenda. Nawe rero niba uzi ko uzi gukora kofi, ntucikwe n'aya mahirwe. Andi mahirwe ya kabiri ni amahirwe y'abantu bize gukora amaji. Niba uzi gukora amaji, ukaba uzi ibintu bya bare, uri umubarisite, ukaba uri barumani, ufite amahirwe menshi cyane, menshi. Aba bantu barakenewe cyane muri Doha, hariya mu mujyi wa Katari. Muri Doha barakenewe abantu b'ababarumani, abazi gukora amaji n'abakora kofi. Abandi ba gatatu ni abantu bize guteka, bazi guteka kinyamwuga. Niba uzi ko wibitseho umwuga wawe wo guteka, ukaba ubifitiye seritifika, ukaba warabyize neza, ubyumva, amahirwe arahari ku bantu bize guteka muri Katari. Uyu ni umujyi ugenda ukura cyane mu bukerarugendo. Uko uyu mujyi ugenda ukura cyane mu bukerarugendo, niko bagenda bakenera abantu bize ibya hospitality. Abantu bize ibya hospitality cyane mu Rwanda barakenewe cyane. Hamaze kugenda abantu benshi bagiye batandukanye. Hari abagiye bakora amakofi, hari abagiye kujya mu bintu by'amaji. Ntabwo ari ibyo gusa, hari abagenda bagiye mu bya kashiya, ibyo bita cashiering. Hari abagenda bagiye gukora kuri front desk. Hari abagenda nanone ari abenjenyeri. Ntabwo ari abize hospitality gusa, abenjenyeri barakenewe cyane. Niba uzi ko uri umwenjenyeri, ukaba uri umwubatsi, muri Katari hari amahirwe menshi ku bantu bize iby'ubwubatsi, kuko bakeneye abubatsi benshi, bakeneye abenjenyeri, kuko ni igihugu kiri gutera imbere cyane mu bukerarugendo. Uko gitera imbere bagakenera abakozi benshi, abubaka amahoteli, abayakoramo, abakora kuri front office, mu mashambure, hariyo akazi kenshi. Niba rero ukeneye kuba umwe mu banyamahirwe babona muri aya mahirwe, guma kuri Hospitality TV. Mu minsi mike turatangira kubagezaho link, mugende. Hamaze gukora abantu benshi batandukanye interview, bamwe baragiye bagezeyo, bamwe tuzabahamagara mwumve ku majwi yabo, babaha ubuhamya, bababwire uko bimeze n'uko bari gukora. Abo twagiye duha amalinki bakagenda, n'abandi bakoze interview vuba, mu minsi mike barurira indege bagende Doha muri Katari. Nawe rero niba uzi ko wize guteka, ukaba uzi ibintu bya bare, ukaba uzi guseriva, ukaba uzi ibintu bya cashiering, ukaba uri umwenjenyeri warize ubwubatsi, uzi kubaka, guma kuri Hospitality TV, ubundi tugende tukugezaho update uko amalinki agenda aza n'uko abantu bazajya bagenda.
murakoze cyane rero, tubashimiye kuba mukurikira Hospitality TV, mugumane natwe mukore subscribe. Iki cyari ikiganiro cya mbere ku mahirwe ari muri Qatar. Nzaza mu yindi video mbereka mu buryo burambuye amahirwe ari muri Qatar n'uburyo wayageraho cyangwa se abantu kandi mushaka kuzakora muri Qatar, kuko haragenda hatera imbere cyane cyane ku buryo burenze. Ubukerarugendo buri kwiyongera cyane kuko ni ahantu hakunzwe n'amahanga. Abantu benshi baba bagiye gufatiraho vakanse. Niba wumva ushaka gukora muri Qatar, iga umwuga, genda wige gukora amaji, ugende wiga ubutetsi umenye guteka kinyamwuga, ugende wiga ubwubatsi umenye kubaka kinyamwuga, ugire umwuga ube enjenyeri. Ikindi ugende wiga ibintu bya bare, gukora amakofi. Numenya gukora amakofi neza, cyangwa se ukaba uzi guteka, cyangwa se ukaba uzi gukora amaji, cyangwa se ukaba wibitseho kuba uri umukontabure ushobora gukora ibintu bya cashiering, amahirwe ntagucike muri Qatar. Gumana na Hospitality TV. Niba utari wabyiga kandi ukaba ntacyo uzi, ukaba urangije segonderi wicaye, genda urebe aho wihugura muri ibyo bintu tuvuze. Amahirwe ni menshi ari muri kiriya gihugu. Turaje mu minsi mike tujye tubagezaho amalinki yihuse, kuko hariyo amakampani tugiye kugenda dukorana cyane. N'ubu twatangiye gukorana, ariko hari uburyo tugiye gukorana noneho cyane, ubundi mujye mugenda muri benshi. Amahirwe ntabacike, mukore subscribe, mugumane na Hospitality TV. Ciao ciao.